Hoteli Dove ya ADEPR, itangazo risohotse nonaha rivuga ko imaze kuba yafungwa by'agateganyo. Ni itangazo ryashyizwe hanze n'urwego rwa RDB. Ikigo RDB gitangaje ko Dove ya ADEPR ihagaritswe by'agateganyo mu mahoteli ane, cyangwa se mu bigo bine bimaze kuba byahagarikwa, na hoteli ya Dove nayo ya ADEPR imaze kuba yahagarikwa by'agateganyo. Nyabuneka, iki kibazo sinzi impamvu kigarutse mu matwi yanjye. Ni inkuru imbabaje kuko njyewe nahoraga ntanga inama, ngenda ntanga support y'ibitekerezo ku nsengero zimwe na zimwe zagiye zifungwa no ku zagiye ziribwa kubwo kutuzuza ibisabwa. None iyi hoteli nayo irafunzwe, iyi hoteli ya ADEPR nayo irafunzwe. Simbizi nimba iraza gufungurwa, cyangwa se simbizi nayo nimba iraza kuba yagurishwa igatezwa mu cyamunara. Simbizi iyi hoteli niba iri buze gutezwa mu cyamunara, kuko iyi hoteli bigaragara ko yamaze kuba yakurwaho icyizere. Ni hoteli yari ikunzwe, ni hoteli yatwaye akayabo k'amamiliyari, ni hoteli yatwaye imbaraga nyinshi. Bakirisitu, murabyibuka imbaraga mwatanze muyubaka, none irahagaritswe. Ni ukuvuga ngo guhera aka kanya iyi hoteli ntabwo iri gukora, iyi hoteli ntabwo iri gukora. Ni itangazo ryamaze kuba ryacicikana, nanjye ringezeho nonaha, rigaragaza ko iyi hoteli yamaze kuba yafungwa. Mu by'ukuri ndarebye ndavuga ngo ntabwo nabiceceka. Murabizi ko ngenda mbagezaho amwe mu makuru y'ibiriho n'ibivugwa mu gisata cy'iyobokamana. Rero Dove Hoteli mwubatse nk'abakirisitu, Dove Hoteli mwubatse, Dove, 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 Dove yamaze kuba, Dove yamaze kuba yagira gute? Yafungwa by'agateganyo. Aha dore uko byagenze, dore uko byagenze. Ariko mbere y'uko mbabwira uko byagenze, nyandikiramo aho ngaho uti "Kagira inkuru", nyandikiramo aho ngaho uti "Kagira inkuru". Hanyuma mbere y'uko nkomeza, munyemerere mbanza ntumire umushumba mukuru w'itorero ADEPR, ntumire abashumba bafite uburyo barivuga rikagerayo mu itorero ADEPR, mbabaze ngo habuze iki? Byaba byaragenze gute kugira ngo hoteli nk'iyi abakirisitu batanga akayabo k'amafaranga? Bivugwa ko iyi hoteli yatwaye akayabo k'amamiliyari. Habaye iki cyaba cyarateje icyuho kugeza ku rwego tureba hoteli inyuma tukagira ngo hoteli iraryoshye, kumbe ifite ibintu bitujuje ibisabwa? Haba harabaye iki cyaba kiduteje umubabaro utugezeho aka kanya? Iyi nkuru irababaje bakristu, iyi nkuru irababaje abanyamasengesho, iyi nkuru irababaje abadiyakoni, iyi nkuru irababaje abashumba, iyi nkuru irababaje, iyi nkuru irababaje cyane. Simbizi ikintu cyazakorwa mu itorero ADEPR, kuko hari kugenda hagaragaramo uburangare cyane. Abakirisitu sinibaza niba batagitura, sinibaza niba imisanzu batakiyitanga, sinibaza niba ayo mahoteli atakoraga ku buryo atatangaga amafaranga, ku buryo hoteli yafungwa yari isanzwe inakora kubwo kutuzuza ibisabwa. Amafaranga yayivagamo yakoraga iki ku buryo nibura habura amafaranga yatunganya utuntu twaba ari dukeya iyi hoteli yabizize? Arara, iki ni ikibazo, iki ni ikibazo, iki ni ikibazo, iki ni ikibazo. Ariko ntekereza ko n'abandi mugomba kwigiraho ibi bikababera isomo. Usibye n'amahoteli, n'insengero zimwe na zimwe ziraza kongera gufungwa kuko habayemo kwirara. Hari ibintu bimwe na bimwe mugenda mwirengagiza kandi bikenewe. Aha naza nkabaha ibitekerezo, mugatangira kuntuka, mugatangira kumbwira nabi. No, ntabwo hakabaye uburangare. Ubundi murinda kwibutswa gutunganya ibyanyu gute kandi mwebwe mwakabashe gutunganya ibyanyu? Hoteli. Yari ifitiye inyungu ADEPR, ikagirira inyungu abakirisitu. Sibye ko abakirisitu baba banzana n'inyungu bakiyibonaho, nta nyungu zayo ngo bayibonaho, ariko yari ifitiye inyungu abashumba bayo, kuko mwajyaga gufatirayo agacyayi keza, mugafatirayo amafunguro meza, mwarangiza mugakuramwo agafaranga, ubuzima bugakomeza. Ntekereza ko imishahara yose yazaga mu bakirisitu, cyangwa se imishahara yazaga mu bashumba, hari ava mu bakirisitu, hari n'ava mu mahoteli, hari agenda ava mu bikorwa by'itorero. None hoteli irafunzwe koko, habuze iki? Ese haba harabaye uburangare ku bakirisitu? Mwaba mwarigeze mubwira abakirisitu ngo harabura ibi, abakirisitu bakabatenguha? Tuvuge ko ari ikosa ry'abakirisitu? Mwabwiye abakirisitu ko hari ibibura, hanyuma banga kugira ibyo batanga kugera ku rwego hoteli bubatse ifungwa? Cyangwa habaye agasigane n'uburangare k'abayobozi, habayemo kwikunda no gusaranganya amafaranga, mwirengagiza ibigomba gukorwa? Rero munyemerere mumbwire, munsubize. Wenda nimushaka mureke kuvuga cyangwa mureke kwandika muri comment, ariko mu mitima yanyu namwe mwibaze: hoteli itwaye miliyari z'abakirisitu, kandi zubatse iyi hoteli kubw'inyungu abakirisitu bakeneye, ariko namwe muzikeneyeho. None kandi aba bakirisitu ni abanyu, nimwe mubareberera, mwitwa abayobozi bayo, mwitwa abayobozi babo. Ibaze kumva inkuru ivuga ngo kubera kutuzuza ibisabwa hoteli irafunzwe. Kuri hoteli ifite, erega burya nibura na hoteli y'umuntu ku giti cyari igihe imbaraga zirangira, ariko ibaze hoteli ihagarariwe, ifite abayobozi impande n'impande, ifite abaterankunga aribo bakirisitu barenga miliyoni 3 batanga amafaranga batura buri munsi, ukajya kumva ukumva inkuru ivuga ngo hoteli yafunzwe koko. Mumbwire namwe, mumbwire namwe. Navuga ko harimo kwikunda, ha? Gukunda, ha? Iraha ry'akanya gatoya, mukantera amabuye. Wowe ubibona ute? Ibi bintu byaba ari ibiki, bavandimwe? Nta kindi gisigaye uretse gusenga no gukora, kuko hoteli yo yamaze gufungwa. Hoteli, abantu muzi ibyiza bya hoteli, mugerageze mutange support. Abantu muzi imbaraga hoteli yatwaye kugira ngo abakirisitu ba ADEPR bitwe ko bafite hoteli, nimutange support. Ariko n'amasengesho yanyu arakenewe muri support, ndetse n'amafaranga. Amafaranga arakenewe. Aha iyi hoteli ni hoteli nziza cyane, twareberaga inyuma tukabona ari nziza. Uwatambukaga ku muhanda arabona ari hoteli nziza, uyirebeye ku musozi arabona ari hoteli nziza, ariko RDB yamaze kuyigenzura, basanga harimo byinshi bituzuye. Kubwo kutuzuza ibisabwa rero, yabashe kuba yahagarikwa by'agateganyo. Iyi ni hoteli yubatse mu mujyi wa Gicumbi. Hoteli yubatse mu mujyi wa Gicumbi, ngira ngo ni hoteli abantu bazi, ni nziza. Ni hoteli iri hepfo gatoya ya gare ya Gicumbi ahangaha. Ni ukuvuga ngo iyo hoteli ni hoteli nziza pe, ubona ko ari hoteli nziza iyo urebeye inyuma. Ariko birababaje kurebera ikintu inyuma ukabona gisa nkaho ari cyiza, eh? Ariko wagera imbere ngo ukomeze urebe ubwiza bwacyo ukabubura. Nibyo byabaye kuri ino hoteli. Ariko. Ntabwo turi buze kurambirana, kuko ndabizi ko abantu mugiye guhita mujya ku mavi mugasenga, abandi mugakora mu makofi, mugatanga amafaranga kugira ngo ibikenewe biboneke. Ikibazo ni uko bitangwa bikaribwa mu buryo butari bwo, bigakora ibyo bidateganyirijwe gukora. Habuze iki? Habuze iki? Habuze iki kugira ngo iyi hoteli yongere nayo igire agaciro nk'ako yahoranye? Bavandimwe, ikigaragara cyo ni uko hari kugenda hagaragara uburangare, hari kugenda hagaragara uburangare. Mugerageze izo nsengero aho ziri muzirebe, murebe neza ko zujuje ibisabwa, ejo nabwo mutazaririra mu myotsi. Ibigo mufite mugenzure, murebe ko byujuje ibisabwa, ejo mutazateza abakirisitu nanone agahinda kenshi. Reka mbashimire, reka mbabwire ngo ngahe nguko ryari itangazo ryari ringezeho. Ndavuga nti reka nze nsangire n'abakunzi bacu aka gahinda, iyi nkuru idashimishije nabo babashe kuyimenya. Nimukomere kandi mugire kwizera ko Imana ishobora byose.